Ndagushaka ye madamu, ndagushaka. Sha. Turanye rero nawe ukajyayo. Uri kureba nyine umuntu w'inshuti yanjye. Uhagaze nkakubwira ko numva ngukeneye. Hmm? Tuvugane gatoya. Sha, nyine meze neza. Madani, siwe bari guhamagara? Sha, namuhamagaye guturuka kuri kaburimbo, amuvugisha niwe niteze. Ndakuzi, nitwa mama Dani se. Amazina. Bite wanjye se mama Dani? Se mama Dani, bimeze bite? Guca ku baturanyi nkawe utabazi no kubera iki? Mutuye? Turi abaturanyi bawe se, tukuzi mama Dani tudaturanye? Ni umuturanyi wacu. Ntakuzi. Ntuye hano hafi yawe. Hehe nyine. Nawe. Uko nzinduka ngenda ntiwapfa kumbona mbese mama Dani. Ukuri kwihuta kutari kumva ibintu umuturanyi wakubwira. Nambwire. Mama niba Dani nshaka rero, reka kugenda. tukubwire nk'ababyeyi bagenzi bawe. Twumva inkuru zitari nziza iwawe mu rugo, wagiye gufata abana neza. Uje ko bamfatira? Uyagerageza. Ujya kubyara se waramerekeye? Gerageza wite ku bana nk'abawe. Uko ufata Dani niko wafata n'abandi. Mwinjire mu Noneho numvise ngo haje n'undi Tema we. Matita, amakuru nawe. Haje ngo n'undi. Haje n'undi. Ese uramutwara? Ese ubwo uzamufata ute madamu? Ntawe uri bugaburire. Ese ko twumvise ko Ntawe ari uje umugabo wawe iwawe. uri bugende? Ahubwo ikibazo cyawe, ntabwo ari warubanjemo. yinjira mu rugo Habanjemo rw'abandi. undi Umwana n'uburenganzira bw'umwana, umwana. Aranabyara, abyara abana tuzi we na nubwo tukuzi. Sinzi. Reka, umwana si uwawe n'uw'igihugu. Urabona ndi urwego rwanjye. Uriya mukobwa waragukoraho, umva ko abandi Urabona ndi babazengereje. urwego rwawe. Uriya mukobwa aragukoraho, uriya we no kumureba nabi ufite ibibazo. Ahubwo Safari niba baramutekeye isombe, niba yaragize gute, tuzamwicaza tubimubwire. Wumva se ahubwo Turabikubwira. ko nayo imutekeye ari uwanjye. Washyizemo ibyo ushyiramo. Nabuze ubwenge. Ufata umwana, abana bawe ukabafata neza. Ariko murebe ukuntu warangiza ugafata umwana w'umugabo wawe usanze ukamufata kuriya. Yirukanka kuko ibyo ukora. Ubuse uraturusha ubwiza madamu? Ndabarenze pe. Mama Dani, itonde ko ufata Dani neza, mushiki ukamufata nabi, niko nawe ubwawe abawe bazabafata nabi. Wafashe abawe neza. Njye mbafite neza cyane nk'ababandi kandi Wabona abarera. barenga igipangu baje kugabuza. Kandi barishwe n'inzara. Mbese uramubonye we? Umugore aranyumvise gusa ko nta Ese uriya mwana wazamushobora? Uriya wazamukoraho umusore guhangana n'abana bawe? Ikintu ngiye gukora, ngiye kuzicaza Safari mu bwiza ukuri. Uzicara ubivuge. Kuko kugira ngo azajye azataha asanga abana bararwaye bwake, amavunja arabishe, inzara yarabishe, kandi aha Buriya se undi we bazanye azigara? Wapi, buriya mwana w'umukobwa uje disi ko ari keza. Mbese buriya we aziga? Aje mu muruho. Buriya se Buriya ntibagiye mugore. kumukenegeza nk'ubundi? Mbega umugore wishinze, umugore utumva, Arumva utumvira bagenzi be. Yumve kandi uri kumubwira ukuri, rega ukuri kurajyana. Bite se wowe? Ni sawa. Uvuye? Ndi hano hepfo. Sha, nanjye nari ncomotse nje kunywa amazi. Sha, sawa rero, reka njye nkomeze manuke. Sha, sawa rero, uriya mudamu ubwo tuzamushaka. Sha, naribi. Murangize turebe. Lexnor. Ako si ukomanga nk'uwahanzwe wowe. Kingura ibyo ukingura. Ninde se? Ese icyo wagiye kuzana kiri si wowe mbaza? Nabizanye ntabwo. Ari. Sha, basigaye bandikira nk'iwanjye. Erere, wowe uri uwahe Sara? Wowe uri uwahe ma? Tonto ni igiki? Abagore ba kino. Tonto ni igiki? Widagaduye hano umeze nk'uwageze iwawe. Kandi ndakubaza, we winjiye ngaha uta sinzi. Nsigaye nza nkabazwa n'iwanjye. Tonto wawe ninde? Wowe uri uwahe ko? Tonto wawe ninde? Nawe bari tonto. Genda umubaze. Ni Namuzi. Genda umubaze. Namuzi ni Genda igiki? umubaze, nta soni. Genda umumbarize ari wowe. Ushika uramukanya, ushika uterana amajambo, nta soni. Mpubure. Uruwahe kwanza? Hamagara uwakwinjijemo hano. Sindahava, uruwahe? Mpubure hano. Kwanza wowe uruwahe kwanza? Mpubure. Nasohoke. Gerayo. Ntubura ahubwo. Ibyo turabivugana mubona hano wakwinjije. Widagadiye umeze nk'uwageze iwabo, nta muntu ujya ugicarira mu ntebe uko abonye. Aka ni agasuzuguro ngeze aho ntegerwa mu nzu iwanjye no mu rugo bakantega. Mana yanjye, simbizi noneho. Ibyo ndi guhura nabyo muri uru rugo bingeze. Simbizi. Ese uwa hano we yagiye he none? Bana b'abashiki babo. Mana nyagasani, noneho ibyo ndabona bingana. Mama Dani, Papa Dani, bimeze bite? Mba tuvugane. Mbere na mbere ikira ni igiki kije kunyoborera iwanjye. Ikihe? Sigaye nyura mu nzira. Abagore bo muri iyi karitsiye imyanda niba ari abo wirirwamo niba utabirirwamo. Ariko se Banegeye hano hepfo. abagore nashatse Genda wumve bangahe? ukuntu Abagore banegeye nashatse hano. bangahe? Icyo nsanzemo cyo hano ni Nyine icyahe. abagore nashatse bangahe? Icyo nsanzemo hano ni icyahe. Umugore wa mbere w'urugo ninde? Ninde? Tubanza ugaruka hano. Ndabanza kuko Jya ku muhanda ubanza umbwira abagore, niba ari urambwira abagore abawe, hariya. niba ari Abagore urimo abo umbwira ni abahe? Bageze aho banyubaho. Niwe mugore nzi muri uru rugo. Ningera na hano umukobwa nshinganizo. Ubwo abantu bose rero bazagutega mu nzira abagore bagenzi bawe nurangiza uze Hano habonye abagore kwa bangahe? safari Badani. abagore. Oya. Nashatse umugore umwe. Ndashaka kumenya ikintu kimwe. Ehe. Uyu mukobwa wari urimo hano ntazi niba avuga iki, ari urukeka simbizi icyo avuga. Mama Dani, Kiriya ni igiki hano? icara tuvugane. We none waje kunshinga Icara mu ijosi. mwenga, icara tuganire. Naza asoma. Icara tubanze tuganire. Naze mubone hano Ndamuhamagara aza. Papa Dani. Ndamuhamagara aza wicaye. Icara tuganire. Umva rero reka nanakwegere. Ngiye kujya negerwa mu. Umva rero reka musobanurire. Uriya mukobwa ni wa wundi nakubwiye ujya kugenda wa wundi wa mushiki wanjye. Mwabonyemo ikirahuri we, ni ikirahuri. Nose bigenze bite? Ariko ubona ndivaze. Bigenze bite? Abaturanyi bagiye kumenya ko ari umwana wa Safari. Oya, Safari. Umugore marayika, njye ntabwo ndi marayika. Nakubwiye ngo ubumarayika bwawe buzavamo ikintu gifatika. Uriya mukobwa simbana nawe. Mu byo twasezeranye harimo kukubwiza ukuri, kandi nakubwije ukuri. N'uwawe si uwawe. Na uriya ni mwishywa wanjye, ntabwo ari umwana. Yitwa ndetse ubundi? Yitwa Era. Hamagara aze hano. Amuhamagara. Era. Muhamagara. Oya reka bahamagare bose baze kuko naza. Era na Dani. Dani. Ndashaka uzane na mushiki wawe n'uwo mubyara wawe. Hanyuma muze. Wa mubyara wawe na mushiki wawe muzane hano. Hanyuma ibyo ndimo nkubwira, ibyo nguha ni umwana wa mushiki wawe. Aba bagore bantangira mu nzira bamenye ko ari uwawe. Ariko abo bagore nganira n'abagore. Ndaza kumenya nabi ibyawe. Ni umugabo wabikubwiye. Hamagara uriya muntu uze ntazi ko. Shinga noneho we noneho ararishinga kurusha. Mwicare. Muze mwicare. Mumeze mute? Niko madamaze. Yewe wowe w'intuca. Ngo wowe wavuye, oya buretse. Wowe wavuye. Waje kwande? Kwa Tonto we w'i Kigali. Cyane n'uw'i Kigali. Ndabimenye. Ariko narabikubwiye, mubwira ko ari umwana wa mushiki wanjye, mubwira ko agiye kuza kandi tukamushakira nje. Ariko abo bagore uzagifafarika umukobwa akaza. Jya wumva ibyo twavuganye, jya wumva ibyo twaganiriye, ibyo abagore barasenya nibubaka. Ngaho natahe. Natahe arajya Burundi. Ndayimuhiteye. Wabaye umubyeyi. Ntabwo njya mpuza nabo. Ubu i Burundi isaha uyu munsi wajya i Burundi? Ntagenda. Icyamuzanye kimusubize. Icya mbere nakubwiye ko i Burundi hari intambara zihari. Agomba kwiga inaha. Ishuri namaze kurimubonera. Ajyane na Kariza. Dani, ishuri ntabwo ryaba. Siyabona umuvandimwe we. Ngo nande? Bajyane. Ngo nande? Bajyane. Bajya he? Aho bajya. Kariza se. Kariza ko ari umukobwa wanjye ubizi ari hano. Arajya he? Nunda zabo. Sinangiye kubitukirwa mu muhanda se. Erega ibyo byo gutukirwa mu muhanda ni kimwe n'ibyo nakubwiye ni ikindi. Icya mbere Dani, si wamwakiriye Dani? Si mubyara wawe? Si mwagana? Dani uramuzi se mwana wawe? Ko papa yambwiye ntabwo muzi. Yambwiye ko abaga i Burundi. Na mama wawe narabimubwiye. Mubwira ko ari umwana wa mushiki wawe, wa muramukazi we. Sibyo? Noneho iyo bitangiye mama avuka wabaye umurundi se? Data yabyaye nzabimenya wagiye kera ku busa. Data yagiye i Burundi, data yabaga i Burundi. Nubwo ngewe navukiye mu Rwanda, data agarutse mu Rwanda, ariko hari uwo yabyariye i Burundi. Ni mushiki wanjye rero. Ntamwihakana se? Amaze kumutaya igihe safari ndatoragura. Burya no nawe ni mushiki wanjye kuko yabaye mu Rwanda. Azanaba umwana. Kuko data afite y'amasaha. Twipfa ubusa aba bana bagenda. Aba bana rero nawe dushobokane muri uru rugo. Jye nawe urahitamo ko ushaka abana bareye niba ari nyarume n'abana bawe simbizi, cyangwa uhitemo mama Dani washaka. Uko niko kuri safari muragenze nabo, ahubwo baragenze urababona. Safari abantu bose, safari abantu bose, abaturanyi safari. Ninde natumye kurindisha? Mpamagarira umuzamu. Umuzamu ahagarare hariya, n'abakobwa bahagarare zamu n'umukozi bose bahagarare hariya, bahamagare baze hano. Nadine n'umuzamu bazane. Nadine Karame zana na zamu papa aragushaka.